Chita Magic. To go bit. Yes. Mezeneza. Mezeneza. Kuna ngukumbuye. Nanje. Ndabona arakurikije inama za muganga. Eh. Kuzania kan. Kukana gakira. Aga surprise karenze kameze neza. Sikuneye amatsiko. Akantu wanzaniye buriya ni ni ishati. Oya. Niba atari ishati ubwo ni ni boxer. Oya. Nagarije. Ni isaha. Kwa nkunda kwita igihe uriya ni isaha. Oya, nagari wabyishe. Chita Magic. Mbahe ikaza kandi mbifurize ibyo byiza mwemukurikira Chita Magic TV by'umwihariko wowe wakoze subscribe kuva umunsi wa mbere dutangira cyangwa se ukaba uyikoze vuba ndagushimiye cyane by'umwihariko wowe ukunda filime nyarwanda ukunda contents zo mu Rwanda ukunda ibyo tubagezaho bitandukanye utarakura subscribe kandaho none ahanga kugira ngo bikomeze bigende neza ibihumbi n'ibihumbi mukomeze mwiyongera ubundi natwe bigende neza nitwa Julius Chita nicaye kuri Sheba Hotel hano mu Kiyovu nk'ibisanzwe ndi kumwe n'abantu babiri ariko mpere kuri uyu mukobwa mwiza muri kureba cyangwa mpere ibumoso bwa arushaka umuganga muri umuturanyi ariko usanzwe yitwa Nadia Nadia meze neza ntacyo umuturanyi witwa muganga muganga gutya gusa nange naje kwivuza uyu munsi eh turakora ubona uvugiye nabyo cyo muri karitsiye yawe rwaki nakubonye utambuka uraza kumpima unyiteho buri urakimenya cyane ngomba kukwitaho nabwo ari wenyine ari kumwe na gatogo iryo zina gatogo ubu ngumaze kurimenyera wewe urya rero nuko utabizi rya zina nubundi ryari sazwe ari zina ryanjye kuva ryari muri secondaire abantu twiganye muri secondaire kuri academy Kigali yitwaga Kigali International Academy niryo banyitaga buriya nize ahantu bita ikiziguro ikiziguro barirukanaga cyane noneho mvuye ikiziguro ngiye Academy umwana wese waba guvuye ikiziguro yabaga bazi ko yirukaniwa gatogo kuko habaga gatogo iruhande rw'ikigo iyo ni stora abantu batari bazi nyine iruhande rw'ikigo hari akarestora gacuruza gatogo none abanyeshuri bagatoroka bakagiye kurya gatogo horagayo eh noneho nahoragayo ariko sicyo ba sinacyo na wenda ngo nirukaniwe cyangwa se naviri yo ushatse kubyuha kuva kera pe urumva ahubwo nagiye academy ariko sibyo kubyuha bire ni imyenda azaranduta ngiye academy nibwo nabwiye abantu ngo mvuye ikiziguro ngo nawe bakwirukaniye gatogo batangira kunyita gatogo gutyo ejo bundi nanditse filime ndavuga ni why not akazina kanjye banyitaga nta gakoresha ariko abantu twiganye barabizi nubundi hari abanyitaga gatogo mbere yuko nkina filime ni gatogo muri filime yitwa umuturanyi niba utarayireba genda kuri YouTube wandike umuturanyi nabonye ari abantu bari kukwiyitirira episode ya 26 wewe wayisohoye isanzwe iri kuri YouTube nanubwo abari mu bibiri zibari nyinshi wayisohoye episode ari gusanzwe ugasanga hariho ibiti ari zifungura ugasanga nizo za nyazo ariko nyine nabari ya naba ari n'uwanyandikiye ejo bunarambira ngo ndi gufungura ngo nkabona ngo episode ya 26 nyinshi ndamubwi nti uri kuzira y'utakoze subscribe kora subscribe uzajya ubona iya nyayo bamaze kuba benshi genda kuri YouTube channel yitwa Clapton Kibonke apana Kibonke Kibonke numara kugeraho hariho episode nyinshi za umuturanyi episode 26 za mbere ubaye waracitswe ntacyo bitwaye kugenda ukahera ku ya mbere cyane ko nundi zose zirimo atangira ko umuntu utarareba umuturanyi nahoze mbivuga yuko ari ni gutera imbere birashoboka oya kuba utarareba kuvuga ngo ijambo igihombo igihombo busobanuro bwabyo niba kubaza ngo igihombo ni icyo uvuga ngo nuko ntazi filime umuturanyi ntago ari ukubura amafaranga ariko abantu bareba umuturanyi bari mu nyungu utarareba umuturanyi bari mu gihombo ubwo afite stress zaramuheranye aba yacitswe nabo ngabo rero ni muganga ndetse n'uwo yavuye bikarangira hajemo crash bigakomeza nejo ni bari basohokanye kuri hoteli gatogo yateguriye impano ikomeye cyane aho nejo n'episode yatambutse kuwa mbere kugira ngo abantu barayibonye ikintu byari biryoshye cyane ubuse nze kukuvugaho cyane gatogo aratubwira kuri wowe bimeze okay na yamvugaho nta kibazo kangiye kwibariza kangiye kwibariza
Abenshi bamenyereye Gatogo cyangwa se Kibonke muri filime zitandukanye, ariko wowe uri mushya muri filime umuturanye. Ibwira abantu uburyo burambuye ni Nadia turi kumwe none mu ntoki. Nk'uko bivuze nitwa Nadia, umutoni wase. Nkaba nyina mu muturanye nitwa Muganga, mba ndi umuganga. Mvura mba Gatogo aba yaraje kwivuza, noneho bikaza kuba ngombwa yuko nyine haza mubona n'ikindi kintu hagati ya muganga n'umurwayi. Ya, nuko nk'uko bimeze bigera kurenza no kumuha impano muri episode iheruka, numva ko n'ibintu. Se burazira ndwara uri kumuvura n'izi. Abwira Fontine uti ubu usohotse kugira ngo mfate ibizamini byihariye nka muganga. Fontine yarakabije. Fontine yagutesha umutwe. Ngayibaze nawe uri umuganga. Akavuga ibintu nka biri ndurecece gukamwihorera kituriza. Rero ntago wavura umuntu undi arimo aravuga ubwo ngo kari karimo yabwo ari hanze kugira ngo ufate n'ibizamini byihariye. Eh, gomba no gufata ibizamini. Yego yego. Usanzwe birenze ariko. Usanzwe uri umuganga? Oya, ntago ndo umuganga. Jewe ndu ubundi nize ibijyanye na software development. Nibyo nize. Rero kuba narakinye ndi muganga naga kuvuga ko ndi umuganga. Ugeze software developer. Utabisobanura nk'abantu mu Kinyarwanda? Ni navuga gute ibijyanye na n'imbuga nkoranyambaga zizi application zijya mu matelefone software mu Kinyarwanda, sinzi niba bishoboka. Niko nabishobora kubivuga. Kibo software mu Kinyarwanda buriya ni iki? Software wenda computer, wenda yo tuzi ko ari mudasobwa. Technology ni ikoranabuhanga, ariko se software cyo nta Kinyarwanda igira. Ndumva nta kirekanye hari ababizi n'ubundi ntabwo byadutangaza ko nta Kinyarwanda cyayo, kuko nta software mu nka, nta software mu mata. Ibintu twakuriyemo nta hantu twadukeneye software. Software ikenerwa ku masente gusa. Ajya ni amasente, ni amasente site sente bya bindi bya by'umukonyine. Ejo nari maravuga ngo naguterera isimu, ngo nzaguterera isimu, ubundi ngo niba ngo isente ngo bigende bitera bitera. Isente ni amafaranga, nyohereza imitwaro. Hanyuma Nadia turi kumwe none, imico yawe ikuranga ni iyihe? Abenshi bakubona nk'umuganga ugira impuhwe, wagiriye crush umuntu wari wavuye bikagenda kuriya. Ni iyihe imico ikuranga nk'umukobwa cyangwa uri umumama? Ntabyo namenye. Oya, ntago ndi umumama, ndi umukobwa, ndacyari mutoya. Ndacyakura nkawe. Ni umwana, hari na konti atemewe kureba. Zanditseho 18 plus. Hari na filime atemerewe. Hari n'izo atemerewe. Njye ndeba cartoon gusa. Ibitente nyine. Video games ni cyo kintu cyane. Nutwo nyine kureba muri iyi minsi twitwa ngo iki? Utunguze. Nudu software. Nudu software. Oya, nato nikorera udutente nyine mwashije software. Mukoramo udutente twanjye mwirebera. Umaze kugera ryo 10 n'inga. 15 n'igice. Ufite imyaka 3, sikuri umukuru. Oya, turangana. Abantu bakubona nk'umuntu ugira impuhwe muri filime, ukina, ugira umutima woroshye, ubundi mu busanzwe uri muntu ki? Ubusanzwe njye ndi umukobwa nk'uko ubibona w'inzobe. Ni natural, sibyo? Ikindi mba ndi umuntu ukunda ubuzima bworoshye, nkunda gukora muri Kacyiru, mu karere ka Gasabo. Sibyo se? Gato, ntabwo ari byo. Ntabwo bibaho. Nta muntu ukunda gukora agira ubuzima bworoshye. Ni uko njye ndabikunda. Ni ukuri ntabwo njye nkunda gukora. Sibyo. Hanyuma bikakorohera hehe? Bikanyorohera. Bikanyorohera yuko nyine mbona ko ibyo nkoze biciye mu nzira nziza, kandi nkakuramo inyungu. Ubwo mbarumva ko binyoroheye nyine. Mbonye ko ibyo nkoze bibaye bigenze nk'uko mbishaka. Nadia ni umukobwa wambara impeta zitari nke. Aniseti aze kutwereka. Muri izi mpeta ya Gatogo irimo? Oya, ni izanjye gusa. Iyi ngiri muri left hand, kuri urutoki rujyamo n'ubundi mpeta
yambitswe n'umuntu kwaje. Oya, nta muntu yinyambitse. Nuko yanze kujya handi ngashyira hano. To. Like. Oya nyine na nati dasanzwe ni ngewe. Yabona gasi dasanzwe. Ni we mukinyi wa mbere w'umunyarwanda wageze muri icebox. Hanyuma Kibo, uyu mukobwa ni mushya muri sinema by'umwihariko, ariko yahereye muri filime yawe Umuturanyi. Ni iki cyatumye umucasting ukamuhitamo, ukavuga uti aho filime igeze abo umwe mu ba characters? Ni iki cyatumye umuhitamo yihariye? Ni ubwiza no kumenya ibyo no kuba yakina ibyo nshaka. Umuganga mubi ntago yatumukira vuba. Ni ibintu biba byumvikana. Umuganga uvuga neza. Muganga tanga kaya nka kuriya ku muntu w'inkubiswe nkanje ntago wabura kumwumva. Muganga ukwishyurira ibitaro, muganga wica akajisho, niko kari gutrendinga muri iyi minsi, urumva ibintu bimeze nabi. Ariko bitari ibya filime nyine, namukinishije bwa mbere ntaremeza ko ari ugomba gukomeza. Arimo mbonye performance yari nziza, mbona nawe ubwe niko abizi. Ntekereza ko tata atakinye scene ya mbere abizi ko azakomeza, ahubwo yakinye scene ya mbere niyo narebyemo ubushobozi bwe bwo kuba yakina. Mbona akina neza, afite impano, afite look nziza. Oya ni mwiza. Atabibona cyari umwana. Siribateri. Uracyari umwana. Ibintu mbona ndo mu papa. Kibonke ukiri muri secondaire, hahandi witiwe Gatogo n'andi mazina atandukanye kubera ubuzima bwa secondaire. Wigeze ukundwa n'umukobwa bikamera nk'uko bimeze kuri uyu nguyu? Uyu ni muri filime, ariko byigeze bikubaho umukobwa akagira agashaka kumugira affection runaka ariko ari we wabihisemo? Nze kantu kandi kuri hotel sa utuntu turyane. Ese kuba kuri muri interview kawe uko wishima? Wari ugiye kutubwira. Kandi ndi bagirwa ikibazo. Niyo kuribwa n'intozi mu bukwe. Urihangana ukasohoka ukajya kurukura y'urutozi. Yuriye musibwo ntabwo barumbajije. Nayimubajije. Wigeze ukundwa n'umukobwa, amaranga mutima ye bikanga kubwira ati rwose ngiye buriya narakwishimiye, ukabona mbese akeneye ko mwagomana? Andusha kantu? Not kuba kurusha akantu. Ariko ari wundi akakugiraho crush. Muhuriye mu bintu runaka we naho muri secondaire cyangwa hano runaka? Kereka aho ntangiye kuba kwamamara wenda niho byabaye, ariko muri secondaire ho nari. Abyifashe munte? Eh? Kobwa ukaba? Uripfusha nyine. Umuntu akugana uripfusha ukabona niba yaba ari mwiza ukamwumva, wabona arimo ubu ukamubwira uti nyine ugahita nawe umera nk'ukuntu bajya batugira. Nawe ukamubwira uti nzabitekerezaho. Bande. Ibyo biracyabaho. Yego, kubwira umukobwa ngo nzabitekerezaho agategereza na n'ubu se. Ndabinura. Ndacyari umwana. Nonese ko uri kumpakanya? Kumpakanya kandi ukiri umwe? Nigeze kubyumva, nabyumvise mu makuru. Ko na filime zirimo 18 plus utajya uzireba, ubwo wabyumviye? Nabyumviye kuri Radio Rwanda. Ngiye kwa nyogokuru. Koko nyogokuru wacu uramubekeye pe. Hanyuma Kibonke yagushyize muri filime, ntabwo wari usanzwe ukina izindi filime, ni bwo bwa mbere wari ugezemo. We yakiriye performance yawe neza, abafana b'Umuturanyi nabo bishimira ukuntu wari uri gukinamo ugitangira. Ibintu uri gukina mu Muturanyi abantu babonye barabyakiriye gute? Nk'uko wabivuze warumbashije, nari ndi gukinamo ariko yo yari itarajya hanze, turimo turayitegura. Noneho ngo rero nibwo naje kujya mu Gatogo, ariyo yari isanzwe yo iri hanze izwi cyane. Ni ukuvuga ngo feedback z'abafana cyangwa muri comment araho ngira nkifata, ine yaraho nibaza nimba ari njye. Episode warebye uri kurira? Ndi kurira. Byakurenze ibyishimo? Kuko episode nshyashya ifite comments nyinshi kandi 24. Nimba nibuka neza 24.
23 aho ni naje ndi umuganga byaranunguye kuntu nibonye ntago sinzi cyane kuntu niyumvaga ko ntari bubikore ko bya gukorana na Kibonke numvaga ari ibintu nebirenze tuna kubusanzwe uramukunda nta ya ndamufana ndamurikira ibikorwa bye Kugira ngo umukobwa avuga akankunda baba batinya amazi ashyushye babamena amazi ashyushye rikumba rero nuko nguko nabonaga atari nabonye mukeba atakwishimiye ushaka kumutwarira aya ni umwana mwiza ntabwo yabikora ntabwo yareka kugira none we kuri kubikora njyewe se niba atabikora ko uri kubikora oya ntabwo ntabwo bizongera musabye imbabazi nahumure nta gasopo yaguhaye rwose tunyura iwe yavuze ati itonde wowe reka ntegereze ntawamenye Kibonke mu maseni yose umaze gukinana n'uyu mukobwa mwiza cyane watubwiye kuvuga uti kabisa n'abari umuturanyi barishimye niye sene yakinye neza ibyo byose nk'abandika iriya filime cyangwa nka production hari ibyo mukora muvuga muti kuri set bizagenda gutya na gutya ariko umukinnyi yakina bikaba perfect cyane ko nawe iriya filime yikinamo niye sene wahuriyemo n'uyu nguyu muganga wishimye nawe warebye uri kuvuga uti iyi episode kabisa twakoze dawa tu nago turakina na scene nyinshi ariko iyi nshyashya niwe wayoye ubundi hari iyo urimo gukina n'umuntu hari umuntu uridinga dialogue like niwe ugomba kuyobora ikiganiro burimo kugirana iki kiganiro twajyanye yansohokanye ampa impano ntago ari jye wagenaga icyo tugomba gukurikizaho like niwe wari uridinze ikiganiro niho hari niho yagombaga kugaragariza ubuhanga bwe kuko buri ushobora gukina n'umuswa ariko kubera ko umubaje ngo bite akagusubiza ngo ni byiza urumva umworohereje ariko iyo agezweho kuba ari ugomba kugira kuvuga uti arambwiye ati urishimye akajya mbwira nayo ndi gutere urumva ukajya kumva ukumva arambwiye nkamubwira ikintu akayumva ngo oya ntago nabikora nyine ukumva biri romantike kwa ya performance neza muri iriya scene yo gusohokana nawe ijwi afite ijwi na gatandatu ya afite ijwi rijyanye na scene nyine like yaramanutse ajya umuntu abantu bari bumuturanye twari twishimye so yankoreye 100% ibyo nari nkeneye yankoreye 100% ibyo nari nkeneye kandi nta nubwo nayimuyoboyemo cyane like yarazi ibyo agomba gukina ntabwo nigeze mvuga ngo asubiramo binongora byishe yabikoze neza yanamprovingiye nyine yuko ari umukinnyi mwiza kuko bwa mbere mubona namusabye link yaho yakinye ndareba ndavuga nti ntago ari byiza cyane akina ari umuganga ndavuga nti ahangaha ninjye wari uridinze hari indi rori wari wamuteguriye mbere yuko aba umuganga oya yari nashakaga umuganga kandi ufite look igomba gukurura gatogo kandi umuganga nawe agakurura rero nasanze ariwe ariko nabyo yabikinye neza nuko umuganga yakinye neza ariko ibyo nari nkubwiye ni ubushobozi bwo kuridinga sene kuba nacice urabona kuri hari gengewe nkina na Rufonsina nge nkamwihorera nkamureba gusa ubundi akitera hejuru akavuga tu buriya nibwo ushobora kuba wakina nibwo ubaye umukinnyi mwiza uvuga ngo ntukore erere rero nawe duteretana nge icyo cyane byanjye byaruga Kagasa, dupajama. Inani nsikanze ni boxer. Tuno ndocherere tsere. N'abantu batazi pajama cyari cyo ni boxer. Ari abantu bakunda kurimbaza. Guzanza ni dupajama. Ngo nzaguterera ku isimu. Hari iya iyo buhira mu mutarahe cyangwa iki. Barazambara ku mabuga nyina akajya adahira yambaye pajama gusa. Pajama barakantu karenze. Ntago yakwambaye ikoboyi iyo adafite ako gapajama niki yambara nagerageje kumutera amatsiko kubona gatogo yambaye pajama
Anyway, ni friend uri amuko nyine ni best friend we mu bitari bitari bya filime. Eh, usanga muri groupe batubangamira cyane. Yego. Nawe nubi wacu hariya. Aya sinza hano bahuriye niba ari abayegisi niba ari iki. Oya nago turaho. Yego. Eya turi cyane. Gutu tazi ubupajama kandi ari umushuti wawe. Ndabuzi ngewe. Ubupajama. Sa kugurira pajama rero. Nyine wamubonye akambere cyangwa wakabonye Kibonke ka. Naramubajije dupajama n'iki aratumbwiye ariko uri kuvura Kibonke yari akambaye nako nabonye ase ntabwo wanteye urushinge nuzi nari uguteye arisenere gatuterekana ziba zara oya nawe tubwire nyine ibyo ni babiri biri inyuma nyuma bimwe baba tuba tutari kureba ariko biba byabaye ubyishimiye oya Kibonke icyo nashakaga n'ubundi ndashaka ko mudusubiriramo agasene kejo Umukobwa ari kubwira ati uratekereza nakuza niki akagucira isiri n'icyizere cyinshi giye kumva numva gatogo ngo ngo wanzaniye boxer narasetse mwadukore karakantu koko amasegonda 30 urabona wowe nanga ni wowe wabana njye wabanje hari isiri kwa kundi unamwitegereza abantu nyine iyoboye umutereto ako se ni njye uzahora utereta none se nabyo tubona muri filime gatogo umeze gute umeze neza ndimo ndoroherwa ubu ngubu ndumva nta kibazo ndabona warakurikije inama za muganga umeze neza cyane yica akajisho none se nari kukica ngiye kuvuga ibindi ariko naho ngaho kazira ndashaka okay gatogo bite njiza meze neza kune ngukumbuye nanje ndabona arakurikije inama za muganga nyine mba ngomba gukurikiza inama za muganga nyine imbuto naraziriye nyine nyine meze neza cyane nari ngukumbuye cyane nanje nawe nakuzaniye akantu agakira surprise karenze kameze neza siko ntiye amatsiko cyane oye kati bajya kuri YouTube babirebe ngo kati hari yagezo muduhe amasegonda 15 yatangiye kugesinga nakavumbuye mwe ngo mfore niki yego mfore akantu nakuzaniye kano wanzaniye buriya ni ishati oya niba atari ishati ubwo ni boxer oya nagari ni isaha kwa nkunda kwita igihe uriya ni isaha oya nagari wabyishe yarangiye kanwari ibi ngibi ibindi bajye kuriya muri episode nshya y'umuturanyi ni episode ya 26 yageze ejo kuri YouTube saa 9 ngewe ubundi bijyanye n'umuturanyi mba nabifashe mu mutwe nka kwa kundi kwa Jean Tigedeo barabifashe mu mutwe ko ubundi gomba gutambuka buri wa mbere mu masaha y'ikigoroba abantu bavuye mu kazi cyangwa se bakiri muri office ariko ni filime nziza buri wese yareba agenda hasi muri comment section kandeho ubundi bikomeze kugenda neza kandi no kunzogera ariko eh kandi no kuri namarukana mfite message nyinshi telefone yangi irihe z'abantu bambwira ngo buri episode bakora subscribe umuntu navuga yabagufana ko ari umunsi azaho yikuyemo hari nabambwira ngo bakunda umuturanyi ngo ku buryo ngo bajyeho bakayibura yabashaka buri munsi abantu barabeshya cyane hanyuma reka nibarize Nadia n'ubundi Nadia mu buzima bwawe byigeze bibaho biri ukina muri filime ugakunda nk'umusore hakabaho relationship ariko ari wowe wayitangije ari njye bayitangije umusore ukamwishimira wamubonaga mwishimira yes ukamubwira uti njyewe buriya tanubwire njyewe nkunda kwihagarara ntago biramba biri ukina muri filime ntago byambayeho ndashira nk'uko nawe ushira ngisenge siko ndi umugabo nyine kandi watubwiye ko ujya ushira kuri gatogo aya ntabyo navuze ni karakta
Kuri gato gapana mugisha. Kibonke kibonke ari muri seburi koko. Ariko nyenye nkubajije gato. Utumye tekereza cyane kandi nta mwanya wo gutekereza. Oya. Oya nyine. Ariko nakunda gatogo ntabwo nari guhagarika ibyo yari ari gutekereza. Eh gatogo yari murwayi mwiza. Eh muganga we gashira. Okay nago byambayeho. Ntabwo birambaho pe ngo mbe na hakeya nizo namuhaye ari gatogo ntabwo rero oya ntabwo byigeze bimbaho bigeze biba negative gakunda umusore ugatinya kubimubwira bashize igi kingani cyari umwana ntabwo ukiri umwana byo 20 ningaho ufite hafi nibura 30 niyo byambayeho tambaye ariko ndituriza kitari cyawe ariko ngo uyu munsi mumeranye mute nde uwo muntu na kana ngo dukunda kuvugana cyane oya narabimenye narasebye urugo rasebye ko narasebye koko ubwo magiye mureka ibyo niko numvishe nsebye Ajya ari byose uri muri relationship yego. Ukurikije message nabonye cyagihe duhurira katiro. Tsanjye ugire ibanga. Izi ibanga ryiki. Yego. Ne bisa nkabyo. Bisa nkabyo. Like ndacyabyigaho. Kora umuntu ubeshya ku isi n'uyu mukobwa. Nago amenye nago apfa kumenya cyari cyari urukundo ngo ari karacyabye kandi acyari okay nago ndi mu rukundo kandi acyari n'umwana nago ndi mu rukundo natebyaga ubu ni kuvuga ngo nk'umusore aho ndi bifuza ko abo w'inzozi zawe ni ibiki yujuje agomba kuba yujuje shabanze wo ngo nawo baho ikintu cyamere ngiye nkunda yo naba ndi kumwe n'umuntu muri relationship ikintu cyamere in time kuba ya kwahana igihe kuko nicyo cya mbere kuko communication nta communication nta rukundo ibyo niko mbyumva rero muri ngo nuwo kuri telefone mwakundana kuko yajya guha igihe yajya kuvugisha kuri telefone nyine ntago ari kuvuga sinzi ntago twahorana ariko nabwo twaje tuvugana nta kibazo ako atari ibintu byo kwigira bize cyane ntago mbikaba ari muremure nka gatogo gatogo eh ndabasore bari anjeza nyaba ngoye akaba ari igikara nka aniseti ko bisize nje nabo ndi igikara abantu bari rwose cano yange baranzi nabo ndi igikara nago sukwiyemera si iki ago nkunda abasore b'igikara cyane abo musa ni bukunda oya aya we abo byabikira mibiri yombi cyakoze eh mibiri yombi cyangwa mati cyangwa nacyo niba uhitamo abametisi rero nabangiriwe ubuntu kubera ko ngewe ndiwe ngewe ndi umumetisi na gatogo arabizi mubaze yego twamenyeye mvuye hari iwacu burya se ni umukongomani we twakorana twakorana cyangwa twakunda twakunda ariko arakubeshya urabeshya se oya si ubw'umuntu ubwo arabihakana shenge we ntumureba ni umunyamahanga se cita niwe umubona ntabwo ari umunyarwanda wuzuye anyway just nyine umuntu w'imibiri yombi tu uzi agace ko muri uganda kabamo abantu bafite amazina atanyuwe na o onyango ego uganda se ko ari kenya ni kenya se eh ni kenya eh ni onyango otunga ni muri ni uturuka n'abakazi ni yebaba we uzagira amafoto yo kuri Instagram afite udufoto akunda kwifotoza ku byapa byo muri Kenya wapara editing ashyira ibyapa byo muri Kenya ni mu Rwanda kandi koko ibiganiro bijyaho buri munsi yaba editing yabikoranye n'abanyarwanda ari muri Kenya aratubeshya utubeshya kandi ntagomba gukabya subu wavuze ko mbeshya ni wowe urakabije yema ngomba gukabya udakabya se we mwana kubiye ko ndi umwana ashaka kuba ko ndi umwana w'Imana ntazabandi n'abana ba Satani
yewe kuri ko twese turabana b'Imana yego ndabyemeye basi ndabyemeye nshatse kuvuga iki nshatse kuvuga ko nyine twese turabana b'Imana amen amen tuka tugerukire kuri Kibonke Kibonke muri seburi koko bimeze bite bigeze he kuri Kibonke ariko bigeze he se ko nuko bimeze nabi kadogo ko yanyirukanye ndaho nde mu nzira to ntahantu ntabwo biri muri seburi koko Nirurinda wa mbere nirurinda Kibonke kandi rurinda ntago bijya yupfa kuba byiza suka rurinda heruka kumera neza kera hakiri setako kuva icyo gihe kuva yatera umutsibiko nyiramana akabyara bidateguye kuva icyo gihe ibibazo byaramwokana na n'uyu munota kandi ibibazo niho nabiboneye ko ibibazo bibyibushye ari kubyibuha akabyibuha mu bibazo arara mu gikona akabyibuha njewe nari mfite butike ndayirya ngo seburi koko nuko ndavuga ngo ndyo bunyobwa njunditse shikarete sinabyibuha ibintu ndazi na fa ibintu ndazi na bira inta guhiba ukayikoza kuri ndazi ngo twatubuta tukajya ariko simbyibuha no muri filime ya seburi koko ejo nandi kubivuga ngo nzabibwira nyine boss yacu muri seburi koko banyongeze mu bantu bose babyibushye muri ya filime ni nge wasigaye nyuma ubonye ubonye ukuntu njuga yabyibushye bakaje ubundi bakankwe muri ya filime bakaje bankoresha nka flashback bakaje bafata nka njuga bakerekana kera kinane Kibonke kuko ndeze bakaje bakoresha flashback kuko nta gihindura abandi bose bagiye babaribana na Esther yabaye umusirimu arasa neza Esperance ya nuko mutoni yarabyibushye abantu bose bavuye ku rwego bajya ku rundi ariko ngewe afite pinya seburi koko waramubonye yego seburi koko namakamera akora sport riga seburi koko kandi sport ya seburi koko urayiza ariko mnangurishije rero gari komite nkubazaho ndabizi nawe ureba seburi koko umugabo nka Kibonke cyangwa fiance ameze nk'uko Kibonke abayeho muri seburi koko wamwemera yego Kibonke namafuti ariko Kibonke agira urukundo nyine agira urukundo akafuha by'amafuti yasa mfuha kurusha Alfonsina umuturanyi Alfonsina niwe muntu wa mbere ku isi ufuha Alfonsina warakabye we anakwiye Guinness record yo gufuha Guinness World Record iriya filime ikinwa mu cyongereza ariko ariho subtitles uriya muntu niwe muntu wa mbere ufuha ku isi Imana arakabije we Kibonke nyine ashira mimi yaga nyine abona icyuki cye bashaka kugitwara ni ngo mwashobokana ni nka kadogo Niko kubaza kwa rubu rise buri koko kugera nawe wisange. Kadogo. Ambabadire. Ura musore. Nise we koko nta mugabo wabona mu none. Wakwemeruka kagumirwa. Asubwa. Ibara rise. Karimu. Karimu. Aya. Nano. Se buri koko. No mafuti. Ura mugabo. Asuko nta muno muri gatoto witonda. Na uba umuzi. Gatoto ninde muntu witonda rurinda nta kigenda. Nuwe na Asante. Asante nayo ntabwo yitonda. Nawe ni. Ya na pasteri yaranduye. Yego. Eh ni muganga ndetse na gatogo cyangwa se mugisha Emmanuel Clapton Kibonke ndetse na umutoni wa se Nadia. Nibo twari turi kuganira by'umwihariko muri sinema filime y'umuturanye. Kibonke uyu mukinyi wa wishimiye performance ye muri filime. Ngiye kuguha umwanya umubaze ikibazo kimwe. Mwumvise ibazo Feruje yabajije nyina babaje ibibazo biri fani ariko birimo nibyo mu muturanyi nshaka kumubaza muganga ikibazo kimwe cy'amasiko mufite ku buzima bwe kitari nka cyakindi wa mubajije agahakana kandi tuzu kuri kwabyo njye kiribanga n'ese kibazo ndakivuze njye ndamubaza nk'umu producer kuko ntago nabaza ikibazo kitunguka ndamubaza ikintu we yumva yifuza cyangwa se yumva twakora mu muturanyi kimworohera yaba ari mu buryo bwa acting in this skill muri make ni izihe skills afite nge ntaze hari ukuntu umuntu abazi gukina tuvuga urugero nka musebeyi mbere ko mu casting nari nzi ko afite skills zo kubyina aba nazifashisha mu kwandika skills zo kubina kubina njye na nema bwa uri bakinyi bose barimo hariya buri umwe wese mba ubuzima bwe bwihariye ngomba kumenya skills ze
niba ashobora kuba yaririmba niba ashobora kuba yacuranga gitari n'iki kugira ngo ibyo bintu bibe byakwifashishwa muri story ni izihe skills afite nge ntazi ntarabona umwanya wawe kugira ngo impano yo kuririmba tuyimenye oya ntago nkunda kuririmba ariko ntago ago byo mbishyiramo ingufu nko kubyina ngendubihariyeho producer watazi niye ngende umubyinnyi ariko na ngiye mbyina no mu makuru ariko nyine ntago nabikomeje kubera amashuri nakunze kwiga cyane kurusha ibyo byose moderne cyane traditionnel izamo gakeye yego akano agari cyane nge ngunda nago ngunda kubyina noze afro dance cyane nkunda kubyina zira dance zo hanze cyane ndi ikindi bihariho ni ikihe ikindi kera gukina narakaye tuzabibone mu muturanyi kuko keretse urakariye Alfonsina nibwo twagira ibihe byiza nakurakaza shehe ntabwo nakurakaza wenda ko ngako ko ntago ari cyane nabyo ni skills ni iziho gukina ndi serious cyane yego abantu benshi bari umuturanyi by'umwihariko wamaze gukunda gukina muri filime ariko kenshi na kenshi umuntu biterwa n'inzozi yakuranye reka ngikubitemo undize kugaruka mu kanya kuri gatogo n'ubundi ni izihe nzozi wakuranye guhera ukiri mutoya ese kuko ibyo ukina muri filime nko kuvura kuba muganga niba byari biri mu nzozi zawe ukiri mutoya yego njyewe nakuze ubundi nkunda ikintu bita technology jose nyine ICT iki nukuga nize computer nkaho nyiri muri primaire ndabikunda cyane numvaga nzaba umuhaka badanje ego numva ari ibintu byiza nkunze uri kuntu gatogo akurebye abantu ndabatinya oya nimugira ubwoba ntabwo njya mbikora nubwo babinkoze ariko ne ni ibintu nkunda baguhakinze gute mu ishuri ni bya kera ariko byarambabaje yego muri kaminuza iri kwiga iki na software engineering yego nundi ni muri ICT yego ni bya nakomeje mbere ko dusoza iki kiganiro ndashaka ko nawe ubaza gatogo ikibazo cyose wifuza ubaza Clapton ikibazo ushaka ko kuri gatogo naba nkuri imise okay ikibazo namubaza kirahuze muzamera nyongorera nkubwira kuko nge gushyiraho mikoro kugira ngo nyongorere hanyuma kameramani nawe ekuteri arazikuramo okay ikibazo reka ya niki wabo niki cyagufashije kuba wagera hano ugeze muri aka kanya ni ukuvuga ngo muri kariyeri yawe niki kintu cyagufashije ku buryo wagisangiza n'abandi ikintu cya mbere ni creativity kuko abahanga barahari ariko iyo ukoze itandukaniro cyangwa ntiwigane uramenyekana ikintu cyose n'ubu ugiye uvuye hano ukajya hariya muri feruje ugakora ikintu abantu batajyaga bakora twakurara tukubonye kuri televiziyo uyu murabyumva so muri art yawe noneho bijyanishe na art ugire creativity cyo ni icya mbere icya kabiri ni discipline kuko ushobora kugira creativity ukagira impano abantu bakanayimenya ariko bikakubera imfabusa nkwibyaza umusaruro kubera discipline discipline kigufasha ni ikintu kuba cooperative gukorana n'abantu bakakurikomendinga n'ubu umuntu ashobora kunyarika akambwira ati uriya mukobwa ko nshaka kumukinisha muri filime yanjye nkamuhereza $300 namubona amubwira inti arahari nta kibazo ariko azakugora ntafata mu mutwe aratukana arakererwa icyo gihe ya discipline yawe kuri set ituma utabona kandi kazi ari nabyo ugomba kwitaho mbere ubwo biba bisobanuye ngo mu kazi ukora yaba ari mu gukina filime gendera ku isaha umve ibyo director avuga sibyo umenye no kuganiriza audience yawe kirazira kubwira audience nabi n'umukiriya nyine ni nko gukora muri restaurant ntabwo ubwira umukiriya ngo none se ngo aya masaha urumva twabona icyayi gishyushye niba akubwiye ati ndi manager nakwiruka niba akubwiye ati ngewe singa ushaka wambaye ikanzu
ujye wambara ipantaro aho kugira ngo umubwire uti ni wowe unyambika se uramubwira uti thanks nzabirebaho wenda nzabikora n'iki byose ukamenya kugira ngo uwo muntu umugumane kuko niwe butunzi bwawe audience abantu ko bagenda bakumenya bagukunda n'iki byose niko kubaho kwawe niko nico niwe mutungo ubufite kuba kopera kugira discipline ukaba creativity ukagira creativity kuba educative byo ni ibintu bisanzwe nyine yuzo ubwenge unamenya n'umurongo twaramo ibintu byawe murakoze ndakiriye neza harimo n'inyigisho nange numbiyeho namandi bumvireho reka mugende rero murebe umuturanye niyo bombi bari kugaragaramo ari couple niyo bari kugaragaramo urukundo rwabo n'ibindi bitandukanye ni umuturanye series episode ya 26 twahita impini nzasi muri comment section kandaho ubundi bigende neza ubundi shimire Clapton wakoze cyane kuri uyu mwanya wawe wakoze kankomeza akazi ahubwo nazi kugende dukore komeza nawe ukore Nadia wakoze cyane shimire n'abarebye iki kiganiro ndabashubuje abacitianize ni abasafana mbise n'izina abaci citianize uratwanga ariko ubwo abantu bo muri je ariko yisi na grife ya ukabona nka cita nko yafite umufana w'inzobe ni ibintu bawumva Nawe ubwe cita ntashobora kwambara umwenda wirabura hose complete arabizi ko kugira ngo batamugonga yambara umweru no kumanywa izuba riva yambara umweru kuko yambaye umukara kandi agomba no guseka yambaye umukara ntabwo twanamenya n'ikimwishye cita rwose uri urugero rwiza ariko ya bwa ruganda rwakoraga ibintu by'imiti y'inkweto mu Rwanda ruhari wakabaye ambassador ntabwo bazi ku casting tubafite umuti w'inkweto bita cita magic ewa twaganiraga nyine ariko thanks a lot mwakoze cyane cita magic